Blog Talk Radio. Yego nagira ngo mbasuhuze abanyarwanda bose bakurikira diteme kuri uyu mwanya muri ibiganiro tutangiye bya nimugoroba. Muri studio rero turi kumwe na Aniseti Karege, nanjye uvugana namwe ni Umuhoza Benoit. Ku buhanga bw'ibyuma turi kumwe na Jean Paul Turayisinye hamwe na Bruno. Bakunzi rero baraditeme, ibi ni ibiganiro byanyu nk'uko musanzwe mubikurikira. Ikiganiro tugiye kubagezaho uyu munsi nagira ngo nsabe mugenzi wanjye dufatanyije kuri gahunda y'ibiganiro by'uyu munsi ku mugoroba, bwana Aniseti Karege atugezeho gahunda y'uyu munsi kuri uyu munsi wa nimugoroba. Urakoze Benoit, ndagushimiye cyane kuba umpaye ijambo. Ndashimira na bagenzi bacu bari ku buhanga bw'ibyuma ariko bashobora no gutanga ibitekerezo muri iki kiganiro. Iki ni ikiganiro dutangiye bwa mbere ariko kizanakomeza, dushaka ko kizajya gikorwa kuri aya masaha ya saa tatu ku masaha y'i Burayi no muri Afurika, kugira ngo
tubashe kuganira n'abanyarwanda aho bari hose, haba mu Rwanda nyirizina, haba no mu bihugu cyane cyane byo mu karere k'iwacu. Ubu rero dutangiye kuri uyu munsi, turashaka kugira ngo tuvuge icyo dutekereza ku bintu Paul Kagame, perezida wa Repubulika y'u Rwanda, aherutse gutangaza ku kibazo cy'impunzi. Cyane cyane twashatse kuvuga ku kibazo cy'impunzi kubera yuko ubundi ubuhunzi mu Rwanda muzi yuko ari ikibazo kiremereye cyane, ariko akaba atari n'ikibazo ubwacyo, kuko ubuhunzi ubundi ni inkurikizi, ikibazo ni icya politiki. Ubwo rero twumvise ibyo yatangaje, avuga ko hari ibintu byinshi yavuze ariko wumva byagombye gukora ku mitima y'abanyarwanda. Icya mbere yavuze ko ngo ubu ngubu mu Rwanda abanyarwanda nako bahunze b'impunzi ubu ngubu ari bake cyane ugereranyije uko banganaga igihe FPR yafataga intwari igatera u Rwanda. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri yavuze yuko nta wuzi impunzi gutaha, ko abantu bose bashobora gutaha. Ari nabwo twavuze tutese ubu ngubu koko ikibazo cy'impunzi kirakemutse ku buryo buri wese aho ari ahunze, ari mu mashyamba ya Kongo, ari Burayi, ari muri Australia, ari mu nkambi ya Kigali cyangwa muri Malawi, ashobora kuvuga ati koko perezida yaduhumurije, reka dutahe. Icyo ngira ngo nicyo cyatumye dutekereza iki kiganiro. Ubwo rero turabiganiraho, ari we Benoit, ari n'abandi bashobora gutanga ibitekerezo. Byumvikane yuko ikibazo cy'impunzi ari ikibazo gihangayikishije abanyarwanda, kandi natwe tugomba kugira icyo tukivugaho. Benoit, sinzi niba nkoze introduction yari ikwiye, ariko numva aricyo navuga mbere yuko dukomeza ikiganiro. Reka ngusubize ijambo. Urakoze cyane Bwana Anicet Karege, kandi ngushimiye cyane ko unararikiye abanyarwanda ko gahunda y'ibiganiro nk'ibi ngibi izakomeza kubaho. Wenda tugarutse kuri icyo kintu cy'ubuhunzi, ni biramahire kuko kuri iyi tariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 nibwo abanyarwanda mu Rwanda ndetse no hanze yarwo bazi neza yuko inkotanyi zateye, babyuka ku itariki ya mbere bumva yuko inkotanyi zateye. Icyo gihe byumvikanaga yuko ari abanyarwanda bari barahejejwe ishyanga, bafashe icyemezo cyo gutaha ku ngufu. Mu minsi yashize rero, nk'uko Anicet wari utangiye bituganiriza, byumvikanye neza yuko perezida w'u Rwanda yasabaga abanyarwanda ko bagomba gutaha mbabarire hirya no hino ku isi yose, ndetse anabakangurira yuko uwagerageza cyangwa se uwahirahira gushaka ukuntu yataha akoresheje imbaraga cyangwa se uko atabyumva neza n'ubuyobozi bwa Kigali ashobora guhura n'akaga gakomeye. Kuri iyo ngingo Bwana Anicet Karege ndetse n'abagenzi bacu bari ku buhanga bw'ibyuma turaza kubaha umwanya mugira icyo mubitubwiraho. Kuri iyo ngingo irebana n'uko abanyarwanda bari hanze bakangurirwa gutaha, na cyane tuzi neza yuko hari impunzi nyinshi ziri hirya no hino, cyane cyane hari abari mu mashyamba ya Kongo, hari abari mu bihugu bya Afurika, hari mu bihugu by'Uburayi, Amerika, za Canada, za Australia, hirya no hino ku isi bifuza gutaha. Uyu munsi rero barahamagarirwa gutaha, ariko bakaza mu buryo bumva mu by'ukuri, cyangwa se ntekereza ko Kagame yabahamagariye ejo bundi ko ari bwo buryo bworoshye. Sinzi niba iyo nteguza cyangwa se ubwo buryo bwo kwakira abanyarwanda mu gihugu cyabo bitwa ko ari impunzi, ririya jambo rya Kagame ryaba rihagije. Anicet Karege. Benoit, nongeye kugushimira. Reka wenda mbere yuko tugera no ku byo perezida Kagame yavuze, tubanze twinjire mu kibazo cy'ubuhunzi nyirizina. Ugize neza kuvuga yuko FPR ifata intwaro itangira urugamba mu mwaka w'1990 ku itariki ya mbere z'ukwa 10. Mu byo yaharaniraga cyane yari uguca ikibazo cy'ubuhunzi.
icyo kibazo cy'ubuhunzi na n'ubu kiracyari karande, ariko reka nk'uko nari mbivuze twinjire mu mizi. Ikibazo cy'ubuhunzi nababwiye ko ari inkurikizi, ariko gituruka mu by'ukuri gituruka kuri politiki. Impunzi z'abanyarwanda zatangiye nk'uko wenda ngira ngo twese tubyumva mu gihe cya revolisiyo mu mwaka w'1959, nibwo abanyarwanda batangiye guhunga. Bigaragara ko bahunze ikibazo cya politiki, kuko na mbere y'aho abanyarwanda barahungaga. Hari n'abahunze ikiboko, hari n'abahunze wenda ibindi, ariko ikibazo cy'abantu bahunga igihiriri kubera ikibazo cya politiki kiri mu Rwanda cyatangiye mu mwaka w'1959 urangira, uko revolisiyo yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa 11. Icyo gihe nibwo abanyarwanda bahunze. Icyo gihe mu mpera z'umwaka w'1959, mu mwaka w'1961 ndetse n'indi myaka yakurikiyeho abanyarwanda bakomeje guhunga. Abenshi bajya mu gihugu cya Uganda, abandi bambuka Igoma na Bukavu bajya Kongo, za Burundi, za Tanzania. Icyo gihe uko bigaragara abategetsi bariho icyo gihe bari bakurikiye revolisiyo nyarwanda y'umwaka w'1959, ubwo ndavuga abategetsi ba Repubulika ya mbere, ntabwo bashoboye gukemura ikibazo cy'ubuhunzi. N'ubutegetsi bwagiyeho mu 1973 ntabwo bwashoboye gukemura ikibazo cy'ubuhunzi. Ari nayo mpamvu FPR yafashe intwaro ibyitwaje, abantu benshi bakumva ari byo kuko bumvaga kuko ikibazo cy'ubuhunzi kigomba kuranduka burundu. Rero iyo Kagame avuze biriya ubu ngubu, amaze imyaka 26 ayobora u Rwanda, atwibutsa yuko Kayibanda ibyo bintu nawe yabivuze muri 1964 na 1965 na 1966, yabwiraga impunzi ko zishobora kuza mu gihugu cyazo. Hari n'amaserivisi abishinzwe yo gusaba impunzi gutaha. Habyarimana nawe yarabikoze. Hari umunyamakuru witwa Musanga Mfura wigeze kumubaza icyo kintu muri 1992, agiye gusubiza ko hari minisiteri yari bishinzwe, yabivuga nishongora cyane, asa n'usesereza Kanyarengo, kuko icyo gihe babikora Kanyarengo ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, ari ushinzwe ikibazo cy'impunzi. Ubwo yasaga n'ubimugereka, ariko ikigaragara nuko n'ubutegetsi bwa Habyarimana butakemuye ikibazo cy'impunzi, bigaha urwaho FPR igatera ibyitwaje cyane, ariko nayo yagera ku butegetsi ntikemure cya kibazo nyirizina. Iyo Kagame rero avuga biriya, twibuka bagenzi be bamubanjirije aribo Kayibanda na Habyarimana batabashije gukemura icyo kibazo. Kuko umuntu uvuga ngo mutahe gusa ntabwo ari ko bacyura impunzi. Impunzi zitaha kuko zibonye tumye zihunga kitakiriho. Ibyo rero ntabwo bisaba amadisikuru. Iyo wahunze politiki mbi, iyo ivuyeho urabibona. Ntabwo bigomba kuvuga ko perezida wa repubulika, bisaba ko perezida wa repubulika ajya hariya ngo afate ijambo imbere y'abantu bavuge ngo mutahe, cyangwa nk'ibingibi njye mbona ngo byangwe n'urebe. Bira byose ni ibintu byo kurangaza abantu. Ikibazo cy'impunzi giterwa na politiki mbi. Iyo politiki mbi iramutse ivuyeho hakajyaho inzima, impunzi zatahuka nta kibazo. Ndumva ari ako kantu nagira ngo mvuge, ubwo na turagenda twinjira mu kibazo, ariko ubundi wenda mu kanya n'unkundira turaza turebe icyitwa impunzi. Kuko Kagame uko numvise abivuga, ashaka nko kuvuga ko cyagiye yavugaga ngo abantu kera impunzi zari nkeya, nako ubu ngubu impunzi ni nkeya kurusha uko zanganaga kera. Ashaka wenda gutandukanya ibice by'impunzi wenda dushobora kuzamo mu kanya, ariko ikigaragara ni uko ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda kikiri kinini cyane, kikiri karande, kandi kitazakemurwa n'amadisikuru. Mbere niba unyemereye wenda, kuko ubwo tubaye nk'abakora introduction gatoya,
na bagenzi bacu nabwo bari ku buhanga bw'ibyuma bagira icyo bakivugaho mbere y'uko dukomeza. Urakoze. Urakoze cyane Anicet Karege, mu ncamake y'ukuntu dusobanuriye ndetse ni naho tuza guhera dukomereza ikiganiro cyacu. Reka rero muri bagenzi bacu dufatanyije kuri radiyo Iteme, reka wenda mpere kuri Jean Paul Turayishimye. Niba Jean Paul Turayishimye dukurikira, ngiye kubaza ikibazo kimwe gishamikiyeho n'ibindi, ubwo turaza kuza gufata umwanya noneho tuze no gusubira inyuma turebe icyitwa impunzi. Impunzi ni iki? Umuntu ahunga ate? Bigenda bite kugira ngo umuntu yitwe impunzi? Noneho mu gihe ntarasubira kwa Anicet Karege, bwana Jean Paul Turayishimye, ikigaragara hanze aha ngaha hari amashyaka ya politiki arenze 30. Amashyaka arenze 30 yose arasaba uko yabasha kujya mu gihugu akajya gukora politiki. Ayo ni amashyaka ari hanze. Si ibyo byonyine gusa, hari abanyepolitike tuzi ko bari mu gihugu cy'u Rwanda bagiye bagaragaraho kuvuga ibitagenda neza cyangwa kutavuga rumwe n'igihugu cyangwa se n'ubuyobozi buri mu gihugu. Abo nabo bagiye bagaragaraho gufungwa ndetse bamwe bayigerekwaho ibyaha bikomeye, nawe uyu munsi inkiko zabashe kubakatira. Si ibyo gusa, turanagaragarizwa mu gihugu hagati ko harimo n'izindi mpunzi ziri mu gihugu hagati. Urugero ni nk'impunzi zigaragara ko zagiye zisenyerwa, urugero inka ziriya mpunzi cyangwa se bari abanyarwanda banyahe. Ibi byose ni ibintu abanyepolitike bagiye bavuga batavuga rumwe na leta y'u Rwanda. None uhereye kuri ibyo bintu nari mvuze hejuru, ijambo rya perezida w'u Rwanda Kagame ejo bundi yavuze rihamagarira abanyarwanda gutaha, ese ryaba ari ijambo mu by'ukuri umuntu yaheraho avuga ngo ibyo amashyaka ya politike arenze 30 cyangwa abanyepolitike bari hanze bari mu gihugu mu Rwanda bifuza ko impinduka yagombye kubaho, ryaba mu by'ukuri aricyo gihe cyaryo umuntu yavuga ati ibintu mu by'ukuri noneho byageze mu buryo noneho umunyarwanda arishize arizanye? Ndagira ngo uduhe umurongo abakurikira radiyo Iteme aka kanya bagira icyo bavanamo cyangwa se bagira icyo bumva. Bwana Jean Paul. Urakoze Benoit, ndasuhuza na bagenzi banjye duhuriye kuri iyi pano aho turiho tuvuga kuri iki kibazo cy'impunzi, ndetse sinanakwirengagiza cyangwa se nanjye najya ku bibazo byawe ntabanje kujya kwibutsa kuri iyi tariki ya mbere Ukwakira ko ari umunsi mu mateka y'u Rwanda uzwi nk'umunsi impunzi zabaga hanze mu Rwanda, nk'uko na Anicet yabivugaga, zashatse nako zafashe umugambi yenda wari waratangiye mbere, ariko niwo munsi zawushyize mu bikorwa wo gutaha ku gahato, ku ngufu, kubera yuko nazo zari hanze nyine nk'uko ubu ndagenda ngaruka ku byo Anicet yavugaga, ibyari byarabanjirije n'ibibazo bimwe babaje Habyarimana. Bisa nk'aho abategetsi iyo bamaze kugera kuri iriya ntebe bibagirwa ibibazo ahari baba barabayemo cyangwa se bari bazi, bagasa nk'aho bavuniye ibiti mu matwi. Ibi ndabivuga kubera yuko Kagame ni umwe mu bantu ubuhunzi bwariye, ariko bukamurya nabi cyane, nabi ku buryo atigeze agira opportunity nk'iz'umwana wese, umwana wavukiye mu Rwanda nako mu gihugu cye, ngo agire uburenganzira bungana nk'umwana w'umunya-Uganda. Ari naho yagize ubuzima bubi, rimwe ugasanga inzira y'intambara ariyo yonyine yari isigaye, cyangwa se inzira y'amasasu ariyo yari isigaye kugira ngo abone uko yasubira mu gihugu, cyane cyane ko yari yaravukiye mu gihugu. Kagame rero kwigiza nkana kuriya ni ukwiyibagiza amateka, ni ikintu ariko tumenyereye mu Rwanda ko abantu batari bashaka kwibuka amateka yabo. Kwigiza nkana kuriya akavuga ati ubu noneho bataha. Yabaye ari umuntu watwemerera ahangaha tukamutumira ku Iteme akadusubiza, wamubaza impamvu we yavuye mu gihugu ahunze hanyuma agataha nk'uko yatashye, cyangwa se ntatahe mu buryo nk'ubwo arimo asabira abandi gutaha. Njyewe ndabizi neza ko yari afite impamvu atatahaga, n'abandi nkajye navuye muri Kongo hari impamvu yatuma gutaha, kumva ko kujya mu Rwanda ngo utahe byari option yibanze, cyane cyane ko hari n'izo mvugo zo kuvuga ko
hari u Rwanda nyine rwuzuye nawe nk'uko yabikomozagaho. Ariko noneho ndagira ngo ngaruke rero kuri impunzi, impamvu nyine yenda igisubizo nuko nabo baza nka mwarimu aho uvuga uti ese igihe cyaba ari iki cyo gutaha. Impunzi iyo zigiye guhunga ntabwo ari ukuvuga ngo wagiye gutembera noneho ugeze hanze usanga imiryango yafunze, ntabwo ariko biba bimeze. Uvamo n'ibintu byawe ubitaye mu gihugu ukirukanka ukavuga uti uko byagenda kose niba n'urupfu narusange imbere ariko reka ngende ariko rutansanze ahangaha. Niko abantu bahunga, ni nako bava mu gihugu cyabo. Yenda ndaza gutandukanya na biriya byo muri Banyahe mu Gifaransa ho cyangwa mu Cyongereza biratandukanye, amazina aratandukanye. Bariya babita abadeplase kubera ko batararenga imbibi z'igihugu. Muraza kunkosora niba atari ko mbizi, ariko mu Cyongereza niko bimeze iyo umuntu avuye mu gihugu nako avuye mu aho yaratuye muri residence ye akimukira muri shitingi ahandi, baba bita abadeplase. Cyakora mu Kinyarwanda nawe nk'uko Benoit bivuze, nanjye nta rindi jambo mfite ritandukanye, nuko bariya yenda ni impunzi ariko nyine ukabisobanura ko ziri mu gihugu. Biriya bikaba ari ibibazo bya politike bitandukanye n'ibyatumye abantu bava mu gihugu bagahunga. Bariya barimo baramburwa ibyabo, bariya barimo bararekorerwa akarengane n'ubutegetsi buhari bukabasenyera bwitwaje amategeko y'igihugu yo gushaka ngo gutunganya umujyi, ibyo bita ngo ni igishushanyo mbonera, ariko bakabikora birengagije andi mategeko ahari agomba kurengera umuntu ugomba gusenyera. Ibyo rero ko ntabwo ndi bubitindeho, ariko biraza kugaruka kuri cya kindi bavuze cy'abanyapolitiki bafungiye mu gihugu. Noneho hakaba rero izo mpunzi zindi zisohoka mu gihugu kubera ko SWAT zari ziho zihigwa bukware, zikagomba gusanga ko survival yabo cyangwa se amakiriro yabo ari uko bava mu gihugu bagahunga. Niko twebwe byatugendekeye, niko yenda nawe byakugendekeye, nubwo ntavugira buri wese, niko buri muntu wese byamugendekeye muri twe duhuriye kuri uyu murongo. Impamvu rero ibyo bibaho biturukana nuko abantu bafite ibyo bita threat cyangwa se menace zituma ugomba kumva ko intérêt cyangwa se ibyo ufite mu gihugu cyawe nta gaciro bigifite kubera ko ubibalansa n'ubuzima bwawe. Noneho ibyo bintu wowe Benoit uretse na Kagame, mbere y'uko ujya kuvuga ngo ngiye gutaha ugomba kubanza gukora evaluation niba koko bya bindi wahunze byavuyeho. Eske condition zarahindutse? Noneho ubu ngubu Kagame ashobora kuvuga ati Benoit niba warahunze kubera ko igitekerezo cyawe utashobora kukivuga wisanzuye mu gihugu, noneho ubu ngubu byarahindutse, twashyizeho n'itegeko riproteje abantu bavuga bisanzuye mu gihugu. Icyo gihe rero urabyibaza ukavuga uti ese noneho Hassan Dieudonné yazize iki, ese Karasira Aimable azira iki, niba icyo kintu kigihari nako cyaravuyeho, ibyatumye duhunga byaravuyeho. Ikindi kintu gituma abantu bahunga ni ukubera ko baba bavuga bati ubundi mu bindi bihugu uravuga utoke leta niba indiho ikaba ingendaho nta kibazo, ninamfunga ubutabera buzageraho bumdenganure. Icyo gihe nabwo mu Rwanda iyo ntabwo ari option. Iyo udashobora kuvuga uti okay nta kibazo ufite ibibazo na leta, ariko ubutabera nzajya mu butabera niburangiza buzareba ibimenyetso mfite birahagije, nta nubwo bamfite, ubutabera buzagira icyo bivugaho, ndumva buzandenganura. Ibyo ntabwo mu Rwanda bibaho, kuko yabaye byabagaho ntabwo bamwe baba barahunze nkatwe uravuga uti ibyo bariho bashaka kunkurikiranaho ubutabera buzabengeraho umwere. Ntabwo ariko bimeze. Ibyo bintu rero mu gihe hataratunganye iryo tegeko rituma abantu bashobora kuvuga, Benoit nshobora kuvuga abangibi ntihagire undi muntu wongera kuvuga ijambo, ko n'ibintu niho fondation y'ibibazo byose dufite. Kuko benshi muri twebwe Benoit ndetse na Aniseti ndetse na Bruno turi muri politike kubera ko utagomba kuba abanyapolitike. Yenda ubu ngubu bamwe bari abacuruzi, abandi baba bafite akandi kazi muri leta, abandi baba bafite utundi tuzi mu bindi bigo bisanzwe n'ibyikorera ku giti cyabo, ariko abantu benshi twabaye abanyapolitike kubera iyo mpamvu, kubera ko mu Rwanda ubwo burenganzira budahari. Ejo ku bantu bakurikirana politiki y'Amerika bumvaga umuntu uhanganye na Donald Trump wa Amerika kugira ngo barebe uzayobora igihugu, ejo bundi ku itariki ya 3 ukwezi kwa 11 yabwira perezida w'igihugu ati funga kinywa. Eske ushobora gufunga umunwa gatoya nanjye nkavuga? Ibyo nta handi hantu biba uretse mu gihugu kirimo demokarasi n'ubwisanzure mu gutanga kuvuga ibyo ushaka. Mu Rwanda baramutse bashizeho ubwo buryo
ntabwo twahunga. Abantu bamwe basigara hariya bakavuga bati igihe leta yasenyeye abantu nzajya hariya kuri radiyo kontakiti FM bavuge nti iyi leta sinjye uzabona ivuyeho, irarenganya ikarenganya abaturage, ariko ibyo ntitwabikora kubera ko ubivuze bahita bakwica. Icyo ni kimwe. Mu butabera ntuzajyeho ngo urenganurwe, nabwo yaba bwari buhari twagombye kuguma mu gihugu tukavuga ati inzego za leta nubwo ari eshatu zikomeye, hari inyubahirizategeko, hakaba nshingamategeko, hakaba n'iy'ubutabera, ibyo byose byaba bikora nk'uko demokarasi bavuga ngo barazifite, ntabwo twagiye duhunga kuko ubutegetsi bakurenganya bakurenganura. Noneho rero reka nsoreze kuri kiriya wavuze kuri biriya byo kuvuga ngo abanyapolitike bagera kuri 30 nibashaka yo na 50 cyangwa se 100, ari ibyo n'uburenganzira bwo gukora politiki, ariko byonyine reba bari hanze uko bangana. Muri FPR na iriya coalition yabo harimo abantu nk'abangahe ba opposition banza ari 4. Ya mashyaka ya kera yabagaho no kugiye cya Habyarimana, ukongeraho PS nayo basenye na Green Party baherutse kwemera muri no minsi, ariko nawe tekereza kugira ngo ugire amashyaka 30 yose ari hanze. Yo nyina kubwira ikibazo gihari nuko ntabwo bavuga ngo urwanya ubutegetsi uri mu Bufaransa ndi muri Amerika, ntabwo ubutegetsi ndwanya rubwo muri Amerika nubwo mu Rwanda. Impamvu ho burwanyiza mu Rwanda nuko nako muri Amerika cyangwa muri mu Bufaransa ntabwo ushaka kuvanaho Macron, ntabwo ushaka kuvanaho Trump, ni ukugira ngo uhindure ubutegetsi bwa FPR kandi buri Rwanda. Impamvu rero budashobora kubikora mu Rwanda, igisubizo wakibonera nawe aho ngaho ubwaho. Noneho Kagame arahamagara abantu ngo nibaze, niba yari afite uwo mugambi ko yarazi ko azajya kubona na NEC ishyaka rye, komite nyobozi y'ishyaka rye, niki cyatumye ajya gushimuta abantu bamurwanya kandi azi ko zabahamagarira gutaha mu minsi iri imbere, mu byumweru bingahe biri imbere ubwo yashimutaga Rusesabagina? Niki gituma uyu munsi Diane Ingabire uyu munsi badashobora kubona imyanya muri parlement cyangwa se badashobora no kujya guteranya za meeting uretse yenda bya covid imbere yaho, cyangwa bisezerana abaturage babwira ati ubu noneho n'amashyaka arwanya ubutegetsi agira za meeting mu gihugu? Ntibishoboka. Ziriya NEC zikorwa na FPR gusa, andi mashyaka ajyayo yarangiza akanatumira n'abakozi nako n'abandi bantu bahagarariye FPR Inkotanyi. Niko bigenda. PL niko bigenza, PS niko bigenda, PSD niko bigenza n'izindi. Benoit natinze ariko ndasoza, yenda sinongera no kuvuga, ariko icyo nashaka kugira ngo yenda musubize ikibazo cyawe nubwo nawe ari abanyarwanda ushaka kubwira, ibi byo kwivugisha kuriya ni nko kuvuga ati niba wemera kuza munsi y'ibirenge byanjye ngwino utahe nta kibazo wabaho. Kandi koko niko bimeze ibyo ngibyo, ababyemeye bose babayeho neza, barimo ba Pierre Celestin Rwigema, ubu n'aba ministre bahoze ari umudepite w'u Rwanda muri East African, yabaye premier ministre, ibyo yavagamo byose yabaye muri premier ministre za mu mahanga muri Amerika, arangije arataha kubera ko yamusezeraniye yuko niyemera kuyoboka nta kibazo. Ntabwo rero yariyo societe dushaka guha abanyarwanda, ntabwo ariyo tunakwiriye no kuraga abanyarwanda yo kuba abantu babayoboke gusa badashobora kugira ibitekerezo byabo, badashobora nabo kugurisha ibitekerezo byabo. Ibyo n'agashinyaguro, ni umurengwe. Kagame se wakombye kubivuga ko azi uko yaje. Bari abanyapolitike nibura mugani wawe n'abafungure ba Mushayidi n'abandi banyapolitike bafungiye mu gihugu banitegeka, n'abandi ba Pastor Bizimungu bakore ba nta kiruti nk'abakore bazize ikisi. Noneho nabyigaragaze ko babariye twese tuzagenda pe dutahe mu gihugu, n'abashaka kujya muri FPR nabo bazavuga ko yenda noneho yabaye ishyaka ryumva uburenganzira bwa muntu. Noneho natwe mu runana natwe dushinga ibendera mu gihugu, dukore ku mugaragaro. Cyakora ubwo yabivuze yenda reka tuzamutestinge, yenda dushake presence mu gihugu turebe niba koko tutakwitwaza ijambo rye, noneho tugakora ku mugaragaro. Ariko ibyo ngibyo murabizi ko ni ugukora ni nk'ubwiyahuzi, ariko twabigerageza. Igisubizo cyawe rero kirakomeye na kirekire. Ushatse kuvuga gutyo ni nko kumbwira ngo nandike dissertation cyangwa essai, nabyandikamo rero mu gitabo cy'impapuro nyinshi cyane, ariko ku mwanya wawe yera ndizera ko ibi ngibi bisobanuye cyangwa se bishubije ibyo wari wambajije, nubwo ngiye ku bwanjye numva bidahagije, ariko kubera ko nzi ko ari abandi turi kumwe kandi bafite n'ibitekerezo byabo, ngusubije ijambo. Urakoze cyane Jean Paul. Banyarwanda banyarwandakazi abari mu Rwanda ndetse no muri mu mahanga,
turi mu busesenguzi bw'ijambo rya perezida wa repubulika paul kagame aho ahamagarira abanyarwanda hirya no hino ku isi b'impunzi kwisanga bari mu gihugu cyabo cyangwa se gutaha mu gihugu cyabo kuko nta mpamvu yo kwitwa impunzi bari hanze. Reka rero nsabe Aniseti mbere y'uko njya kwa Bruno mbaze nsabe Aniseti mu by'ukuri Aniseti wumvise ko Jean Paul Turayishimye nagira ngo nabaje kumvikanisha neza yuko ubwo turimo tuganira kuri iki kibazo cy'ubuhunzi Jean Paul Turayishimye ari ku mugabane wa Amerika, jewe Beno Umuhoza ndi ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ubufaransa, naho Aniseti Karege nawe ari ku mugabane w'Uburayi mu Bufaransa, Bruno ari ku mugabane w'Uburayi mu Bubiligi. Turi abanyarwanda duherereye mu bihugu bitandukanye kandi dukunda igihugu cyacu, turi abanyarwanda. Turacyari rero ku busesenguzi bw'ijambo rya perezida wa repubulika aho risobanura neza yuko abanyarwanda bari hanze bakwiye gutaha nta n'impamvu yo kuba impunzi mu mahanga. Bwana Aniseti Karege mbere y'uko njya kwa Bruno, abanyarwanda bakwiye kumenya cyangwa se bakwiye gusobanukirwa ubuhunzi buterwa n'iki, kuki ubuhunzi bubaho, ese impunzi ziri mu bihe bice, kuko kugeza ubu ngubu twamaze kumva neza yuko kuko hari ikintu arimbaye nk'uvugaho kivuga ku banyarwanda bari mu gihugu batotezwa, abo mu gace kabanyahehe Kangondo ya mbere n'iya kabiri bisanga barimo bajya hirya no hino. Umuntu ugiye nagerageje kubyita impunzi ariko Jean Paul yagerageje kubyita abadeplace. Sinzi niba umuntu yagerageza kubifata gute, kuko igihe utari wawe urimo ugerageza gushakisha hirya no hino aho ugomba kwegeka umusaya, wahagira naho bakagutesha ukayirukanka ukajya ahandi. Sinzi ukuntu biza gusobanuka. Ndagira ngo nsabe Aniseti Karege kugira ngo abanyarwanda bumve yuko mu by'ukuri ijambo rya perezida ryari rifite ishingiro, adusobanurira impunzi n'iki, anatubwire biterwa n'iki kugira ngo umuntu abe impunzi. Aniseti Karege. Aniseti Karege ugomba kuba uri kuri mute, gerageza kuva kuri mute hanyuma utugezeho ibyo nari mbasabye. Aniseti Karege ntabwo turimo tukumva. Reka noneho mu gihe tukigutegereje ushobora kuba wagize akabazo kuri telefone, ariko ikibazo kiraza kugaruka kuko ibibazo turimo tubaza aha ngaha ni ibibazo dushaka kugira ngo umunyarwanda hirya no hino ku isi asobanukirwe. Ubu noneho ndabumva, niba wumvise ikibazo neza. Ikibazo nacyumvise, ahubwo ntabwo nasobanukiwe ukuntu utanyumvaga, ariko nta probleme. Ibintu Jean Paul yasobanuye mu by'ukuri nibyo, ntabwo dushobora kwiteranya abantu bafite ibibazo mu gihugu imbere n'impunzi. Impunzi ziba ziri hanze y'igihugu uko byagenda kose, ntabwo waba impunzi mu gihugu cyawe, nubwo rimwe na rimwe ibibazo ushobora kuba bibuhuje n'abari hanze, ariko impunzi iba yarahunze igihugu nyine. Wenda tugiye no kwinjira mu bibazo tekinike, navuga ko impunzi ubundi mu mategeko ibaho ikurikije amasezerano mpuzamahanga yashyizweho umukono i Geneve mu Busuwisi mu mwaka w'1951. Niyo avuga ikintu cyerekeranye n'impunzi. Hakaba n'amasezerano noneho ya Nyafurika yo mu mwaka w'1969 nayo asavuga ibintu bimwe nawe ngaho i Geneve. Avuga rero ko impunzi ari umuntu wahunze igihugu cye kubera ko afite ibibazo by'umutekano, aterwa n'ibibazo bya politiki. Muri make n'ibyo ngibyo ngerageje kubisamarayizinga. Ntabwo rero umuntu uri mu gihugu ashobora kwitwa impunzi kuko aba adakurikije ayo masezerano mvuze, yaba ari i Geneve mpuzamahanga, yaba ari nayo yerekeranye yashyizweho n'ibihugu bya Afurika. Mbese ni ukuvuga ko impunzi iba yahunze ibibazo bya politiki. Nibyo Jean Paul yavugaga, nk'umuntu uzira ibitekerezo bye, uzira ko yashatse gukora ishyaka rya politiki, nk'umuntu tugiye mu ngero
tuvuge nka mwene data Gilbert yahunze kubera ko yatotejwe bitewe n'uko yashatse kwiyamamariza umwanya wa perezida wa repubulika. Urwo ni urugero rufatika rw'impunzi. Nubwo hari n'abantu bari mu gihugu bahuje ibibazo nawe nka Diane Rwigara, nka Theoneste Niyitegeka ufunze n'iki, ariko bari mu gihugu ntabwo tubita impunzi. Ntabwo ari impunzi kubera ko batasohotse mu gihugu. Ariko bahunze buriya nka Diane Rwigara ahantu hose yajya akavuga ati ngewe mpunze kubera ibibazo nawe nabyo bya politiki, nta gihugu na kimwe cyakwanga kumuha statut y'ubuhunzi cyangwa se aho bigengwa na HCR. Icyo gihe biba bigaragara yuko nyine afite ikibazo cya politiki, cy'imyumvire ya politiki kw'ibitekerezo. Ubundi ndumva ari icyo ngicyo navuga ku kibazo warumbajije. Ku byerekeranye n'u Rwanda rero, ikibazo tugira ni uko rimwe na rimwe abantu bahunga u Rwanda bafite ibibazo ariko bagasanga u Rwanda rwarahitambitse. Icyo kibazo turi bukigarukeho. Bakakubwira bati uriya ntashobora kwitwa impunzi ya politiki kubera yuko afite ibyaha aregwa. Icyo cy'ibyaha ndakigarukaho kuko ahantu uriya amasezerano navuze ya Geneve n'amasezerano y'ibihugu bya Afurika atandukaniye, ni uko muri Afurika ho bongerewe ikintu cyitwa icyaha, ngo ushobora gutakaza ubuhunzi uramutse ukoze icyaha, crime ni icyaha kiruta ibindi mu gihugu wahungiyemo. Urumva ni akantu bateza abanyafurika, burya tugira utuntu twacu twihariye. Sinzi niba nashubije ikibazo cyawe cyo kuvuga icyo impunzi ari cyo, ariko ikigaragara ni uko ushobora guhunga wowe ubwawe Benoit, nk'uko nzi ko byakugendekeye, cyangwa njyewe cyangwa Jean Paul. Abantu benshi bari mu bihugu by'i Burayi, bya Afurika, bahunze ubutegetsi kubera ikibazo bagize cy'ubutegetsi. Ariko hari n'abantu bahunga mu gihiriri kandi nabo bahunze ibibazo bya politiki. Urugero ni nko muri 59 navugaga, cyangwa muri 60. Ntabwo byasabaga yuko wowe ubwawe ugirana ikibazo na leta kugira ngo uhunge. Wahungaga kubera icyo uri cyo. Niba uri umututsi washoboraga kugira ikibazo cy'umutekano ugahunga. Niba ubu ngubu muri 94 harateye intambara nyuma ya jenoside, bigaragara yuko ubutegetsi bwagiyeho butoteza abantu bwahasanze mu bwoko bundi, sinshaka kuvuga murabuzi. Icyo nacyo ni ikintu gishobora kujistifia yuko uhunga, kandi nabyo bikitwa ibya politiki. Ubwo turi buze kubigarukaho tuvuga nk'ikibazo cya clause de cessation. Ariko ibyo ni ibintu ushobora guhunga ku kibazo cyawe personnel, ushobora no guhunga ku kibazo cya groupe. Sinzi niba nasubije ikibazo cya Benoit, ariko ubwo wenda je me suis dispersé, ariko nicyo nashaka kugira ngo ngusobanurire ko. urakoze cyane Anicet Karege. Mu by'ukuri ikigaragara ni uko hari impunzi zihunga kandi zarangiza zikagaragaza, zamara kugera hanze leta igahita izishyiraho imanza, ku buryo iyo mpunzi yahunze yageze hanze ikomeza kwitwa impunzi ya politike, ariko ku rundi ruhande mu gihugu cy'u Rwanda ikitwa impunzi, cyangwa se ikitwa umuntu wahunze amakosa cyangwa se wakoze ibyaha. Ibyo rero biri mu bintu byinshi bigenda bivugwaho, simbisubiramo kuko abanyarwanda barabizi, ku buryo mu by'ukuri kugeza uyu mwanya hari impunzi za politike zizwi hanze, kandi mu gihugu cy'u Rwanda bizwi yuko baciriwe imanza. Sinumva rero mu by'ukuri ko uwo muntu wageze hanze akitwa impunzi mu gihugu akisanga cyangwa se akabazwiho yuko ari umunyabyaha, niba ari muri rwa rwego rw'uko agomba kwisanga mu Rwanda cyangwa se agomba gutaha nk'uko perezida w'u Rwanda yabyifuje. Hagati aho ngaho abanyarwanda nibaza kugira ibibazo kuri icyo kintu cy'ikibazo cy'ubuhunzi bazagenda batwandikira kandi tuzabigarukaho nta kibazo. Reka rero ngaruke kuri Bruno.
bwana Bruno, nyuma yo kumva yuko perezida w'u Rwanda aduhamagariye cyangwa se aguhamagariye cyangwa ahamagariye abanyarwanda bose abari muri politike, abari muri za sosiyete sivile hirya no hino ku isi kugira ngo bisange mu gihugu cyabo, ikibazo cyanjye giteye gitya: ese ibintu bigerageje guhinduka mu Rwanda abanyarwanda bakabibona? Urugero, Jean Paul yahoze atubwira abanyepolitike barimo Ingabire, barimo Mushayidi ufunze, barimo Diane Rwigara n'abandi bari muri kiriya gihugu mu by'ukuri kugeza uyu mwanya bimwe uburenganzira bwo kuvuga politike, abandi bakaba barafunze bazira politike. Uyu munsi bari abantu baramutse barekuwe, abandi bagahabwa uburenganzira bwo gukora politike, ese bwana Bruno, byasaba impuruza ya perezida wa repubulika ko abanyarwanda bataha, cyangwa uyu munsi nk'umunyepolitike cyangwa nk'umuntu wifuza ko ibintu bihinduka mu gihugu cyawe wafata indege ugataha kugira ngo ujye gufatanya n'abandi kubaka igihugu cyawe, cyangwa wisange mu gihugu cyawe nk'uko ubyifuza? Ikibazo cyanjye cyari icyo ngicyo bwana Bruno. Urakoze cyane bwana Benoit, ariko mbanje no gusuhuza n'abandi dufatikanyije iki kiganiro. Ndasuhuza bwana Jean Paul, ngasuhuza na bwana Niseti, kandi mwese nateze amatwi nkumva icyo mutanga ku kibazo Benoit rubabajije. Mu by'ukuri ibintu byinshi babivuze, cyangwa se wenda si n'ubwa mbere tubyumvise. Abanyarwanda benshi badavuga rumwe n'iriya leta, cyangwa se abanyarwanda benshi b'impunzi batumvikanaho n'iriya leta bahunze. Ubundi ndabanza cyakora wahereye ku kibazo cy'umukuru w'igihugu Perezida Kagame, kuri kiriya igisubizo yatanze. Sinzi n'uwari wanakimubajije, ahari ubanza ari ibintu yumvise nawe bimukomanga wenda, cyangwa se izo mpunzi zimaze kuba nyinshi, areba mu gihe cy'amezi atabarika tutari tukimwumva ngo kubera covid, areba asanga igisubizo yahita avuga ari kiriya cyoroshye cyane ku buryo bwe, ati rwose ndabona bataha nta kibabujije. By'ukuri byahuje nyine n'iyi covid. Ubundi ni igisubizo cy'umuntu upfutse umunwa, nyine wabuze icyo avuga. Ubundi ni agahomamunwa, niko nabyita, nako niko n'undi wese ubyumvise yabisobanura. Ubwo iki ni ikibazo abantu benshi bagiye bavugaho, cyane ko nyine n'abantu bakomeje no guhunga bafite n'ibindi bibazo byinshi, bo bakabisobanura ku buryo bwabo, kuko urebye abantu bagiye bahunga bose kiriya gihugu, buri wese bamushakira impamvu, kandi nta n'icyo wenda yanavuze, bakitahura bakavuga bati dore barahunga ibyiza, barahunga amahoro, Nyangarwanda. Ntibyantangaje cyakora nko kuri iryo zina ngo amateka yisubiramo, iyo numvise bavuga ibyo ngibyo ngo abanga igihugu, by'ukuri nta muntu wanga igihugu cye. Binyibutsa rero mu gihe nawe yarwanaga yuhanyaza ataha, icyo gihe nari ndi mu Rwanda, ariko ririya jambo yavuze nk'iryo uwitwa Habyarimana Juvenal yigize avuga, bamubajije nawe ku bibazo by'impunzi, abantu bari hirya no hino mu karere bashaka gutaha, nuko nawe arikocora avuga bya bindi by'uko ikirahure ngo gisendeye hagiyeho n'umutonyanga byameneka. Numvise n'undi abisubiramo. Bahuza ibintu, ahubwo muri iyi minsi sinzi ukuntu, sinzi niba ari usigaye umukoresha, yewe uwo numvise ari Habyarimana, kuko nawe ntabwo yari atumereye neza nk'abantu batibonaga muri iyo politike yabo. Ubundi arongera nyine kuvuga gutyo ngo bazaze, nabyumvisemo nanone nk'ukuntu uwitwa Habyarimana yavuze ati
bazaze ariko bamanitse amaboko. we yagize n'ubutwara arabivuga, ariko undi we rwose yarashyizeho agapfukamunwa nabihereyeho. ntacyo bivuzeho ko bazaza abantu, niba se nyine ari ukuza baba babariwe ibyo byaha baba barabareze nk'uko wari umaze kubivuga, niba se koko baje no muri icyo gihugu kuko nacyo ntitukizi icyo bakiramo, mu by'ukuri ugasanga ari ibintu biteye agahinda. ubwo rero niba nibuka neza wambazaga nyine, sinzi ushobora kunyibutsa Benoit akabazo ka nyuma wari umbajije icyaba kibitera, niba nibuka. nari nkubajije nti ese ibintu biramutse bimeze neza, politike mu gihugu cyacu uko tuyifuza uyu munsi, byasaba yuko impuruza ya perezida yabaho yo kutubwira ngo dutahe, cyangwa se kubwira abanyarwanda bari mu mashyaka atandukanye cyangwa se muri za sosiyete sivile kwisanga mu gihugu cyabo. Sinzi n'icyo nakubazaga. ntuvunike rwose, nibyo urakoze kunyibutsa. icyo kibazo nagihera ku byo na mugenzi wacu Jean Paul yari amaze kuvuga. Ikibazo cya kiriya cy'igihugu cyacu ni ikibazo cy'imitegekere kigendana n'amategeko cyane cyane, kuko yanabishimangiye kandi nanjye niko mbona, ntitutagendera ku mategeko ngo tunayubahe, tugira abayobozi koko atari abategetsi nk'uko kenshi bigaragara ko ari uburetwa cyangwa ari ugutegekwa nyine, jya hariya nyine tukuyobore. ubundi ntabwo byakagombye kuko nta n'impamvu umuntu yahunga, mwabisubiyemo kenshi, umuntu afite aho abariza ikibamubangamiye akanarenganurwa cyangwa agahabwa igisubizo gikwiye, ntumva nta kuntu umuntu yahunga igihugu cye ngo ajye gufata ayo mazina ngo y'inyangarwanda, abanzi b'igihugu. Ni ibintu bibabaje cyane kuko nta muntu, muri make n'icyo kintu abantu bagomba kucyumva, nta muntu wanga igihugu cye, tugomba kubishimangira. Ibyo byose bazana babishakira inyitiriro bigahanagurika. Ibyo byose ni inkomoko ariko yuko babujije abantu uburenganzira bwabo mu gihugu cyabo. Bivuze muri make navuga yuko rwose birumvikana cyane, ntabwo abanyarwanda bari bakwiye guhunga igihugu cyabo, babaye bafite ayo mahoro, babaye bafite ku kwihaza, babaye bafite ubumwe bwo ndanabishimangiraho, ndabishaka kubivugaho akantu ku kintu cy'ubumwe. Iyo urebye neza usanga akenshi na kenshi ibibazo by'ubuhunzi, kuko aricyo twavugagaho, biterwa n'ubwo buyobozi uko bugiyeho busimburana, bugenda bushingira ku kintu cyo gutandukanya abantu, guteranya abantu, cyangwa se bakitwaza amoko. Ibyo bintu byose bishyamiranya abantu, nibyo buri muntu wese wimye muri kiriya gihugu, wenda na mbere ya repubulika, nkeka ko ibyo bintu byari agateranzamba, byari ikintu gihangayikisha cyane. Noneho bakongeraho n'ikintu cyo kubuza abantu rwose kuvuga. Icyo nacyo umuntu sinzi niba atacyita ubuhunzi, ariko ubwo mwahoze musobanura ikibazo cy'ubuhunzi bw'abantu baba bari mu gihugu ariko bimuwe, bakimurwa aho batuye, aho bavukiye n'iki, bakajyanwa wenda mu ishyamba ahandi bakabaho nk'ubuhunzi. By'ukuri byose birimo, kuko natekereje n'ikintu cy'abantu baba, igihe nkunda no kubyibazaho, nk'abantu batuye muri kiriya gihugu, mere kuri uko kuntu abantu batashobora kuvuga, baba bafunze, bagafunga ndetse bakageraho bakiyumvamo n'icyo kintu cyo kwihunga nabo ubwabo. Ubwo buhunzi rero bakabona bufite no muri roho, byaracengiye mu mutima, ukumva yuko uri mu gihugu cyawe ariko utanakirimo, cya gihe uceceka, umuntu akurenganya ugaceceka. numva byaratugeze ahantu hose no mu ngingo rwose ngerageje
kubigira wenda gushaka igisobanuro gikwiye, kuko ntabwo byumvikana ukuntu umuntu agirirwa nabi akabireba ntabumbure umunwa, haba se awubumbuye, ubwo ni uko izo leta z'igitugu umva ko aba zibangamiye zigahonda. nkumva rero nanone bitaba ari solisiyo y'uko abantu bakomeza guceceka, bikaba nabyo nyine biba biduteranirije hano tubivuga ngo turebe ko twanishyiramo n'ako kanyabugabo tukabyanga burundu, tugasezerera bene izo ngoma, ubwo butegetsi butari ubuyobozi. Ubundi kubivuga ni birebire, bwakwira bugacya. Nkaba rero sinzi niba tubizi ikibazo neza, ariko twanakomeza. Murakoze cyane, ndumva ugerageje kubisobanura abatazagerageza kubisobanukirwa neza cyangwa se abazabigiraho ikibazo. Ubuhunzi ndatekereza ko tukiburimo, abanyarwanda baracyaburimo, kandi ndatekereza ko bazakomeza no guhunga. Tuzagenda tubigarukaho, tuzagenda tubivugaho. Noneho ntitwifuza ko tuzajya tugira ibiganiro bimara amasaha arenze 1 n'igice, n'ibikabya bizajya bifata isaha 1 n'igice. Nkaba rero muri uyu mwanya nasabaga bari ku buhanga bw'ibyuma kudushyiraho akaririmbo, hanyuma noneho turagaruka dusoza ibiganiro byacu, ku buryo ntekereza ko buri wese aza guhabwa ijambo ryo gusoza. Ariko ndaza kugenda sindi buze kubura nk'ikibazo kimwe nza kubaza umwe muri mwebwe, hanyuma noneho tubaha akanya ko gusoza, kugira ngo noneho ubutaha tuzongere tugaruke niba ngombwa dusubire kuri iyi ngingo. Ku buhanga bw'ibyuma mushyiraho akaririmbo. That's what
bakunzi ba radiyo iteme aho muri hose ku isi yose twongeye kubasuhuza tubashimira ko mukurikiye ibiganiro byacu. Turacyari muri cya kiganiro rero inkuru za perezida wa repubulika y'u Rwanda aho asaba abanyarwanda ku isi yose bitwa impunzi kwisanga mu gihugu cyabo bataha kuko nta mpamvu yo kwita impunzi. Mwumvise rero ibisobanuro byagiye bitangwa na bagenzi bacu bari muri iki kiganiro. Rero umwanya usigaye ndagira ngo mbaze ikibazo kandi nsaba nuko nyuma y'icyo kibazo mwazajya muza kuboneraho n'umwanya wo gusoza kuko ntabwo twifuza gutinda muri studio. Nkaba rero ikibazo ngiye kubaza bwana Jean Paul kandi uze no kuboneraho umwanya wo gusoza niba hari icyo ushaka kutubwira ukitubwire kugira ngo two gutinda muri studio. Bwana Jean Paul, hari ibintu ugeze gukomozaho uravuga uti nyuma y'ijambo cyangwa se impuruza ya Kagame ivuga yuko abanyarwanda bagomba gutaha bivuge yuko bagomba kuza nk'uko umuvandimwe wacu Bruno yigeze gutanga urugero ati muzaze mumanitse amaboko. Byigeze kuba mu mateka ya kera n'uyu munsi byongeye kugarukwaho. Uyu munsi murashaka gutaha cyangwa se murashaka kureba uburyo hakoreshwa uburyo bushoboka kugira ngo urunana nyarwanda ruharanira impinduka mu Rwanda rwabasha guhagarirwa mu gihugu. Wigeze kubivugaho ushingiye kuri iryo jambo rya Kagame. Ndagira ngo use n'ubisubiraho niba koko byashoboka ushingiye kuri iryo jambo rya Kagame, na cyane yuko kugeza uyu mwanya dufite abanyepolitike batandukanye mu gihugu cyacu hariya. Niba koko ibyo bintu biri muri gahunda cyangwa se munateganya ko bishobora kuzabaho, cyangwa se niba biteguwe kubera yuko Kagame ahamagariye abanyarwanda gutaha mu gihugu cyabo kugira ngo abanyarwanda bumve ko mu by'ukuri iyo gahunda yo gushaka gukorera politike mu Rwanda yaba yarateganyijwe cyangwa se yaba ishingiye ku ijambo rya Kagame yaba yaravuze ejo bundi. Hanyuma icya nyuma, mu by'ukuri mu minsi ishize twabonye umunyepolitike Rusesabagina afatwa, tumubona imbere hariya cyangwa se yarashimuswe, ariko uyu munsi nk'umunyarwanda araburana ko atari umunyarwanda wifuza kuburanira mu gihugu cy'u Rwanda, arifuza kwisanga mu gihugu cye yasabiyemo ubuhunzi, ariko akaba akomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi bintu uko bisa naho biteye isoni, bivuguruza ibyo perezida w'u Rwanda avuga yuko u Rwanda mu by'ukuri ari igihugu kituzuye amazi nk'uko byigeze kuvugwaho n'uwamubanjirije. Uyu munsi umunyarwanda w'umunyepolitike uri mu gihugu wenda yaba yarashatse gutaha cyangwa se yaragize amahirwe yo kwibona mu gihugu, ariko mu manza arimo tutari busubiremo kuko abanyarwanda barabizi, araburana avuga yuko mu by'ukuri we atari umunyarwanda yifuza kwisanga mu gihugu cye cyo mu Burayi. Kuri izo ngingo ko ari ebyiri nari nkubajeho uzigarukeho nurangiza unadusoreze cyangwa se unagira icyo ubwira abanyarwanda usoza ikiganiro cy'uyu munsi. Ijambo ni ryawe Jean Paul. nongeye gushimira Benoit kandi n'abagenzi bacu nyine twari kumwe muri iki kiganiro. Ndagira ngo kubya mpere kuri kiriya kibazo cyo gukora politike mu gihugu, ibyo rwose ni uko yenda kuvuga ngo yego gusa biba bidahagije. Umunyarwanda yavuga ati yenda n'abandi bose nicyo bifuza, ariko bakaba hashira imyaka n'imyaniko bakomeza gukorera hanze y'igihugu, kandi koko nabyo ibyo byose ni ukuri. Gusa ubu ngubu byo gukorera mu gihugu nubwo bigaragara nk'aho harimo imbogamizi nyinshi, ariko birashoboka. Ntabwo ariko bishingiye ku ijambo rya perezida cyangwa se rya Kagame yavuze, gusa ni uko nawe niba yabivuze hari ikintu kimwe dushobora kwemeranyaho Benoit muri situwasiyo iri mu gihugu uyu munsi. Yenda bishobora kuba bitaba uyu munsi turiho tuvugira kuri uyu murongo ku itariki ya 1 Ukwakira, ariko mu minsi ya vuba biragaragara ko nta option, nta mahitamo yandi Kagame na FPR bazaba bafite uretse kwemera abantu gukorera mu gihugu imbere.
ibyo ni kimwe n'amaso ya buri muntu wese arabigaragara, nako ibintu biragaragara amaso ya buri wese, n'amaso yanjye bwayo n'ibyandi bavuga ngo n'amaso ntaguha, biragaragara ko icyo gihe kiri hafi. Ubwo ni uburyo bumwe ushingiye kuri situwasiyo iri mu gihugu. Icya kabiri, ririya jambo yavuze rishobora kuba urwitwazo mu by'ukuri byatuma haterwa indi ntambwe ya kabiri. Buriya ntabwo yenda ashobora kutagira courage cyangwa se ubugabo bwo kwandikira abantu muri opposition akababwira ati noneho biranavugaga nari mbikuye ku mutima muze, ariko akaba bivuga nka kuri y'umukuru w'igihugu witwa ko ari umukuru w'igihugu yavuze amagambo nk'ariya, twebwe abayumva ni byiza kuyafataho seriye, ko wumva hari ko ibyo avuga kuko atigeze arangiza ngo avuge ko yari blague. Niba atari blague rero noneho ubwo twizere ko ibyo yavuga ari ukuri. Ibyo ntabwo ntacyo byatwara, noneho kumubwira ko abantu biteguye gukorera mu gihugu nk'uko nawe asa n'uwabyifuje. Ariko noneho jye nawe turabizi ko biriya atari ibintu yakuye ku mutima, cyangwa se turakeka ko yaba yarabivuze kubera nk'aho avuga ati niki kibabuza gutaha gusa kubishongoraho gusa. Ibyo nabyo rero kubera ko tubizirikana, ntabwo tugomba kwicara gutyo gusa ngo dutegereje ko ngo igihe azarambukirwa azavuga ati muze mukorere mu gihugu, noneho abivuge. Kondisiyo zatumye abantu batakorera mu gihugu atazivanyeho, kubona nibo bazishyizeho, gusa kumva ko ngo muze nk'aho ari unatanga uburenganzira bwo kuba mu gihugu cyangwa kutaba mu gihugu. Yes, ashyiraho kondisiyo zituma abantu bataba mu gihugu cyangwa baba mu gihugu, ariko ntabwo bikwiriye ko umukuru w'igihugu agomba no gusa nk'avuga ati noneho muze, ndumva none igihe kigeze. Ntabwo ari ukwiriye kubivuga gusa. Rero nk'abantu twishyize hamwe mu runana arke politike yacu kugira ngo tuzayisangize abanyarwanda, nk'uko nabivuze kare, ntabwo ari iyo gukorera hanze, niyo mu gihugu. Iyi ngamba zirahari, yenda wavuga uti hari ibintu bigikorwa by'ibanze preliminary, ariko bitari byinshi cyane kugira ngo iyo possibility iboneke kandi mu gihe cya vuba. Ibyo rero ndabyizeye n'abanyarwanda, ndetse ndabibizeza ko iyo gahunda irahari. Mu by'ukuri bimwe mu byatumye natwe tunajyaho nuko twasangaga ko gukomeza kuba no mu buhunzi utegereje ko izo mpuhwe uzagirirwa n'ishyaka riri ku butegetsi, nabyo ubwabyo ntabwo twabitegereza. Iyo twari kwemera tukavuga tuti noneho ubwo ngubwo reka politike, tukavuga ko itunaniye tukayireka, ariko ntabwo ariko twabigenje, kubera ko tuzi ko dufite izindi option zishobora gutuma tujya gukorera politike mu gihugu, sino kuguma mu mahanga gusa. Ukaba uri mu Bufaransa nk'uko wabivuze, Bruno ari mu Bubiligi, nanjye ndi muri Amerika, ubwo mu Bufaransa muri babiri bari kuri murongo, byaba ari nk'aho tutazi ikibazo dufite. Impamvu twabikoze rero ni uko tuzi ko hari abanyarwanda benshi bafite ikibazo nk'icyacu, kandi bategereje kumva ko nibura twebwe dufite ubwinyagamburiro, twashyiraho strategy zo gutuma FPR ari imanika amaboko, nk'uko Bruno yabivugaga, ari mu rwego yabivuze mu bundi buryo, ariko atari twebwe ukwiriye kuza tumanitse amaboko. Noneho ubwo rero niba bitabaye ibyo, sinabyo twanakwifuza, ariko ni byiza ko, ndavuga ibyo kuvuga ngo ni ukumanikisha abantu amaboko, ariko ni byiza ko habaho uwo mugambi na Kigali kawakira, yaba itanabikoze. kandi nk'uko twaze tubivuga, ntabwo ibyifuzo cyangwa se kwifuza kwa Kagame ariko kuzahoraho mu mateka y'u Rwanda. Impinduka zizabaho, yenda zishobora kuba zitaje kuri iyi tariki ya mbere Ukwakira, ariko nzi ko zitari kera. Byaba byiza rero nawe abigizemo uruhare. Noneho ndagira ngo nze kuri biriya bya Rusesabagina wavugaga. Sinzi niba wavugaga gusa ko mu rwego rw'amategeko ko ari Umubiligi ashaka kuburanira mu gihugu cye kandi yaramushimuse. Niba nabyumvise neza Benoit, keretse niba ari ikindi kibazo, ariko niba ariko nabyumvise wambwira ngakomeza. Oya, nakubazaga nti
kuba Rusesabagina birumvikana afite ubwenegihugu bubiri, ari mu Rwanda, ni umunyarwanda, akagira n'ubwenegihugu bwo mu Bubiligi. Uyu munsi Kagame arahamagarira abanyarwanda yuko bagomba gutaha, ariko umwe mu banyarwanda ufite ishyaka rya politike cyangwa se uhuriye mu mashyaka ya politike n'abandi araburana urubanza bamurega, ariko wakifuza mu by'ukuri yuko ibyo bidakwiye kubaho, ko akwiye kwisanga mu gihugu cye cy'Uburayi mu Bubiligi. Ibi byo ntibiteye isoni, ntibigayitse, ntibinagaragaza ko ibyo perezida w'u Rwanda asaba abanyarwanda bidashoboka, mu gihe umwe mu banyarwanda ufite ishyaka rya politike afungiye mu Rwanda ariko akifuza gusubira mu gihugu kitari u Rwanda, akajya kuba hanze cyangwa akajya kuburanira hanze ishingiye ku byo perezida yarasabye abanyarwanda b'impunzi kugira ngo babashe gutaha. Iyo ngingo rero igaragara mu byo uvuze, nanjye birashekeje cyane, biranagayitse ku ruhande rw'u Rwanda, kuko ni ikikwereka ko aho yumva yagira ubutabera ari mu gihugu cy'abanyamahanga atari igihugu cy'u Rwanda. Azi ko igihugu cye amaraso y'abanyarwanda kavukire badashobora kumucira karutega. Ni ukuvuga ngo nawe nyine ni embarrassment ku rwego uruhande rw'u Rwanda kumva umuntu kavukire w'u Rwanda nubwo afite ubwenegihugu bita naturalized cyangwa naturalize abanza ariko mu gifaransa ariko byitwa, ariho avuga ati hariya niho nshaka kwita iwacu. Ni ikintu kigayitse nyine, ariko noneho hari abantu benshi bashobora kuba abanyamahanga bishingiye yenda ko bashakanye n'abanyamahanga cyangwa se ko bisanze ahantu kubera impamvu runaka n'amategeko yabemerera, ariko mu Rwanda siko bimeze. Mu Rwanda impamvu Rusesabagina ari hanze ni ukubera ari bwa bwoko bw'impunzi Aniseti yavugaga za Geneve, kubera ko atizeye umutekano we mu gihugu icye yavukiyemo n'uburenganzira arimo asaba anaharanira n'ubw'abanyarwanda nta n'ubwo ari n'ubw'Ababiligi, ariko agasanga kubikora agomba kubikorera mu gihugu cy'amahanga cyangwa se cyo mu Bubiligi kubera ko mu gihugu cye bidakunda. Ibyo rero ni contradiction ku magambo ya Perezida Kagame yakoze. Akenshi njyewe sinkunze kumwita Perezida Kagame, ariko iyo undi muntu ambajije ndabivuga akenshi kubera ko ahari abatari editoriale yanjye, ariko buriya perezida nawe ugiye kumwita perezida bari uko unarespekta n'uburyo aba yaragiyeho unabyemera. Jewe mu myumvire yanjye nkurikije nuko bahinduye constitution sinjya nemera ko iriya titre ayikwiriye, uretse gusa ko yicaye muri uwo mwanya. Ariko kubera ko ari ufite ubwo bukuru bw'igihugu, reka wenda nabyo ntacyo bitwaye nubwo nabikora, ariko ni izina gusa, ariko simba mbyiyumva muri jewe ko yaba ari na perezida yagakoze ibyo abandi ba perezida bakora, akagaragaza ko ari we ureberera ubuzima bw'igihugu muri rusange, ariko ibyo byaramunaniye. Noneho rero icyo sinagitindaho ko wanakivuze, ni igisebo kandi na contradiction muri ayo magambo. Ndagira gusa ngo nsoreze ku cyo wansabye gusoza niba gihari, nsubira inyuma ku byo gukora politike mu gihugu. Akababara abanyarwanda bafite, ndagira ngo batabibaza ko yenda tutakazi n'ingorane zose ziterwa n'ubutegetsi bwa FPR. Mu by'ukuri yenda baravuga ngo uburiye umubyizi mukwe ngo ntabwo aba atagize. Icyo gihe umunyarwanda yabivuga yenda ashingiye ku gihe abantu bamaze bamagana ubutegetsi bwa FPR, ariko hari ibintu bimwe biba byarakozwe cyangwa se bigikorwa kandi bigaragara ko noneho biho bishyira ku iherezo ku ndunduro. Ibirumvikana ko umunyarwanda ubabaye kumubwira ngo yenda si ku itariki ya mbere z'ukwezi kwakira ibibazo bye biburangire, yumva umunsi umwe kuri we ari iminsi, ari nk'imyaka 10 cyangwa se inarenga, kubera akababaro gahari. Nta muntu mu gihugu wumva yarakwiriye kuba gifite FPR ejo mu gitondo akangutse, yakwifuza ko bucya yumva ibya FPR byarangiye. Nagira ngo gusa mbonera akanya kubabwira ko nanjye ndabizi, kandi akabaro nubwo tutari yenda nta nkoti turiho buri ku gakanu buri munsi nk'uko ibariho, ariko ko ako kabaro karahari no hanze, nubwo bwisanzure nta buhari, ariko ntabwo dushobora kurebera. Ndavuga ubwisanzure kwa Kagame cyane cyane ko yumva ko ajya muri Kongo akica abantu, akajya muri Afrika y'Epfo akica abantu, muri Uganda agashimuta, none asigaye ajya na Dubai. Ibyo byose turabizi, kandi ingamba zirahari zirakorwa. Ndabizi ko namwe mureba ko nawe adatekanye
kandi igihe cyo kurenganya abanyarwanda kiriho kiragera ku musozo, nubwo kubibwira umunyarwanda ubabaye nongere mbisubiremo bigoye kugira ngo abyumve, ariko ndagira ngo mbisubiremo mbishimangire ko iki atari ikinyoma, atari n'icyizere kiraza amasinde, ko iminsi y'igisambo irimo yegera kwa 40 ni vuba cyane, kandi izi mpinduka zikagaragara, tukongera twese ibi tukabisubiramo kandi tukakira igihugu cyacu mu buryo tubyifuza, mu buryo butanga uburenganzira bwa buri wese. Benoit, ndagusubiza ijambo. murakoze cyane Paul, ndagushimiye cyane. Ubwo nanjye nakongeraho yuko abanyarwanda mu Rwanda mushonje muhishiwe, urunana ruharanira impinduka ruri mu marembo nk'uko bwana Jean Paul turayishimiye abibagejejeho. Ikibazo rero cya mbere nako cya nyuma mbaza Aniseti kandi akaza niba hari icyo yongeraho asoza, ni ikibazo giteye gitya. Mu minsi ishize nk'uko twagiye tubigarukaho, Perezida Kagame yasabye abanyarwanda bari hanze gutaha, ariko nubwo yabasabaga gutaha yirengagije ibibazo bya politiki biri mu gihugu cyacu n'impamvu abanyepolitiki bari hanze cyangwa amashyaka ya politiki avuka buri munsi ku manywa na nijoro. Yirengagije ibyo byose, abanyarwanda barabyumvise, ariko muri abo babyumvise harimo n'umunyepolitiki uri mu Rwanda witwa Ntaganda Bernard ukuriye ishyaka PS Imberakuri. Niwe munyarwanda uzwiho ko yakomeje guhangana cyane ndetse hamwe n'abandi, wabashije gutanga itangazo yamagana iriya mvugo ya perezida isaba abanyarwanda bari hanze b'impunzi gutaha. Ijambo yabashije kuvuga ngira ngo abanyarwanda bose barabashije kurisoma no kuryumva. Bwana Aniseti Karege, ushingiye ku magambo yavuzwe na perezida w'u Rwanda, ukongeraho yuko umunyepolitike uri mu gihugu mu Rwanda we yafashe iya mbere yo kwamagana iriya mvugo no kugaragaza ko mu by'ukuri idasobanutse cyangwa se idahwitse, wongeraho iki bwana Aniseti Karege? Sinzi niba unyumva. Ndakumva neza Aniseti. Okay, urakoze cyane. Wenda mbere yo gusubiza ikibazo cyawe nagira ngo ngaruke kuri ba bantu twita impunzi, kuko twabaye nk'ababadefinisa ku buryo buhagije, ariko wenda mbere yo gusoza nagira ngo mvuge yuko hari n'abandi bantu baba bameze nk'impunzi kandi mu by'ukuri ukurikije amategeko yandi twavuze atari bo. Niba abandi mwavuze babanya hehe, ariko ni n'abandi bantu b'impunzi mu mutima wabo. Ubwo wenda nagira ngo Perezida Kagame wavuze biriya cyangwa abandi batekereza nka we mu bamwungirije bumve yuko mu Rwanda hari abantu benshi batahunze kubera ko batabonye uburyo bwo guhunga. Hari abantu benshi mwese muzi bicaye muri kiriya gihugu, ariko umushinga wabo wa mbere atari ukubaka inzu, atari ugukora poroje y'ubucuruzi, ari ukuva mu gihugu, ariyo poroje yabo ya mbere, kugira ngo arebe yuko nubwo wenda icyo kintu cya repression kitaramugeraho, ariko abayeho mu buryo bwo gucunaguzwa, bwo gucibwa mu maso, bwo gutotezwa, akavuga ati nzashyira agatima impembero ari uko mvuye muri iki gihugu nubwo cyitwa icyanjye. Abo bantu barari benshi cyane, ngira ngo namwe murabazi. Abo rero nubwo batarava mu gihugu nabo bari impunzi, cyangwa se bifuza kuba impunzi ariko batarabibonera uburyo, kuko kubura umutekano ntabwo ari kwa kundi uba wenda bagushyizemo amapingu gusa. Burya bagushyiramo amapingu bimaze igihe kirekire bitegurwa. Abantu benshi rero babona bashobora gushyirwamo amapingu, cyangwa se bifuza kwevita uburyo bashyirwamo amapingu, ni benshi cyane muri kiriya gihugu. Hari abantu b'impunzi muri kiriya gihugu nubwo batarasohoka. Icyo nagira ngo mvuge. Ikindi rero niba abantu nigeze kuvuga kuri close de cessation ntitwaboneye akanya, ariko bagenda, ubwo ndashaka kuvuga kuri bya bindi Kagame yavuze ko ngo abantu bari impunzi muri za 90 aribo bari benshi kurusha impunzi z'ubu. We nuko arebaga akavuga ati wenda
abanyarwanda bose bari hanze siko ari impunzi, ariko ashobora kuba yaragendeye kuri ibyo bintu bya bindi tuvuga umuntu ashobora guperida ubuhunzi, ibyo bya clause de cessation. Amategeko ateganya ibintu byinshi, ariko ari nko kubona nationality. Cya gihe Habyarimana yavugaga ati mwebwe muri Uganda, kandi yabwiraga aba Kagame effectivement, mwebwe muri Uganda mugumeyo kuko mufite n'ubwenegihugu. Kagame yari ofisiye mu ngabo z'ikindi gihugu, yari afitiye nationality. Ubundi Kagame ntabwo yari akiri impunzi, ntabwo avuga uri majoro mu gisirikare cy'igihugu ngo ubu nguri ni mu zame mutani bishoboka. Nk'uko Benoit kimwe nanjye kimwe wenda n'abandi bantu benshi tutitwa impunzi, kubera yuko njyewe mfite ubwenegihugu bw'Ubufaransa. Ariko ugiye no kureba ku rundi ruhande, impunzi nge bampa statut y'ubuhunzi mu 2003 bambwiye ko nemerewe kujya mu bihugu byose by'isi uretse igihugu cy'u Rwanda nkomokamo. Uyu munsi nubwo nabonye nationality ikindi gihugu cy'Ubufaransa, n'ubundi nemerewe kujya mu bindi bihugu byose by'isi n'ibyo ntashaka kujyamo, mbitekereje nabijyamo, ariko ntabwo natekereza kujya mu Rwanda. Ni ukuvuga ko mu yandi magambo n'ubwo mu mategeko nari impunzi, ariko ndacyariyo kuko cya gihugu cyanjye nkomokamo mfitemo umuryango, mfitemo nakuriyemo, narerewemo, n'ubundi sinshobora kukijyamo. Ndacyari impunzi rero ku rundi ruhande, n'ubwo mu mategeko mu byangombwa ntari impunzi. Ikintu rero ngarutse ku kibazo warumbajije ku kibazo cy'umugabo witwa Ntaganda Bernard. Ntaganda buriya n'umugabo nzi tunaziranye, nshima n'ubutwari bwe cyane kuko ari mu bantu batinyutse guhangana n'ubutegetsi bwa FPR. Icyo avuga, aravuga ati ntabwo mushobora guhamagarira abanyarwanda gutaha kandi n'abari mu gihugu bameze nk'abari muri gereza ifunguye. None se ubundi wowe waba uri mu nkambi ya Kivale n'ubwo waba ubayeho nabi, ukavuga ngo ndatashye, kandi mukuru wawe wari ufite inzu yo muri Banyahe bamwambuye isambu ye banamusenyeye, wataha ujya hehe? Wese wavuga ngo ndi impunzi i Burayi ndatashye, kandi perezida uhamagarira abantu gutaha akubwira ngo mutahe ariko hari ibyo mutazifuza kuba, ubwo burenganzira n'ubuye. Nshatse gutaha ni njye njyenyine ushobora kuvuga ubu ngubu njyewe ahangaha ndi Benoit ukubwira nta ambisiyo zo kuba perezida nigeze ngira, nta nizo mfite kugeza uyu munsi. Ariko ntashye ntabwo ugomba kumbwira ngo izo ambisiyo ntuzazigire, ni njye ugomba kubyibuza, kuko njyewe ntabwo mbona kuba perezida ari n'ibintu puru umunani nta etere mbonamo, ariko ni njye ubyibuza. Ntabwo ari umuntu kanaka Kagame Kabarebe cyangwa undi muntu ushobora kumbwira ngo ntuzategeze kuba perezida. Icyo gihe umbuza uburenganzira bwanjye. Uru nibyo yatubwiraga ejo bundi, yaravuze ngo muze mutahe ariko ngo ntuzaba ushaka kubibira ibi n'ibi, nta kondisiyo ngomba gushyiraho. Niba aduhamagara no gutaha, uretse ko twanabivuze, umuntu ataha abona ko ikintu yahunze cyavuyeho. Oro ibintu twahunze, ibintu abanyarwanda bahunze birekera buri munsi. Rero Benoit, kugira ngo wenda ntakumarira n'umwanya na tugatwara ijambo rinini, nibyo ngibyo nagira ngo mvuge, byo Bernard Ntaganda yavuze nibyo ngibyo natwe twese tubona, ariko nkagira ngo wenda ubwo wari umuvuze mbanze mushimire ko ari intwari kandi ukabona ibintu kimwe natwe, avuga ibintu ari mu gihugu twebwe tudatinyuka kuvuga turi no hanze. Ni umugabo kandi azabikomeze. Hanyuma nsoza rero nagira ngo nongere nsubiremo ko ikibazo cy'ubuhunzi ari ikibazo mu by'ukuri kirofureta ikibazo cya politiki kiri mu gihugu, kuko abantu bahunga ibiri mu gihugu, politiki mbi.
wenda wagombye kuba wanatubajije utese ikibazo cy'ubuhunzi cyakemuka gute, nagusubiza ko ikibazo cy'ubuhunzi kizakemuka ari uko ikibazo cya politiki gikemutse mu Rwanda. akaba naho ngiye guhera rero nsoza mvuga ni ndasaba abanyarwanda bari ku butegetsi barongowe na Paul Kagame ko bakumva ko ikibazo cy'impunzi kizakemuka ari uko ikibazo cya politiki gikemutse, kandi nta kundi kizakemuka atari uko tuganiriye. nkaba mbasaba ko bafata iya mbere, niba batanayifata natwe tuzayifata mu runana, cyane cyane nzi ko tubitekereza, ubwo umuyobozi wacu turi kumwe wenda yanabikubwira nawe, ariko ndagira ngo bumve ko dukeneye ko haba ibiganiro bya politiki, tukaganira uburyo ibibazo by'abanyarwanda byakemuka, kandi nitumara kubirangiza tubyumvikanyeho twese, nibwo n'ikibazo cy'impunzi kizakemuka burundu. ndabyizeye ko bizashoboka, ariko kandi nibitanashoboka bizaba bitewe n'abafite ubutegetsi bazaba bashyizemo amananiza. Benoit, ndumva hari icyo nibagiwe wanyibutsa, ariko numva aribyo rero mbajije n'icyo nabivugaho, kandi murakoze. nongeye gufata ijambo ubwo nshimiye abo twari kumwe bose, nshimiye abadukurikiye, kandi mbifurije amahoro y'Imana. murakoze. urakoze cyane bwana Anicet Karege, ndagushimiye. wenda ntabwo turasoza, ndagira ngo mu kanya ndajemo ijambo Bruno ndashaka kubaza ikibazo kimwe mbere y'uko dusoza. Bruno, nagira ngo nkubaze ikibazo. perezida w'u Rwanda ejo bundi yaravuze ngo bagiye guha ubwenegihugu abanyamahanga babwifuza. hadaciye umunsi mu gitondo mu binyamakuru hagaragara umuzungu bahaye ubwenegihugu. imwibaza nti ese perezida azajya avuga ikintu kirare gikozwe mu minota 2 ngo ubwenegihugu buhabonetse? kanongera nkanibaza ese ku byerekeye gutanga ubwenegihugu bw'u Rwanda ni ngombwa Kagame abimenyeshwe mu by'ukuri? ese cya kintu cyo gihatse iki cyo kugaragaza yuko ngo abanyamahanga bakunda u Rwanda, barasaba ubwenegihugu, noneho perezida ahagaragaza ko no mu bantu basabye ubwenegihugu abizi abimenyeshwa? ibyo bivuze iki? bishatse kugaragaza iki? hanyuma ubwo uraboneraho n'akanya ko gusoza, wishoboye ntiwanarenza n'iminota 3 kuko dusigaranye umwanya mutoya, hanyuma tugasoza ikiganiro cyacu. ijambo ni ryawe Bruno. murakoze Benoit. mu by'ukuri icyo kibazo umbajije ubimbwiye gutyo uti ubona gute ubwenegihugu buhabwa abanyamahanga iwacu? wenda nk'igihugu, kuko u Rwanda ari igihugu navuga nk'ibindi gihugu kigenga, navuga ni ibintu bisanzwe. ibintu bisanzwe ko igihugu gitanga ubwenegihugu ku bantu bose babyifuje, bigaterwa nabo wenda na kiriteri baheraho gitanga. ariko by'umwihariko igihugu cyacu ntabwo ari igihugu gisanzwe nk'uko bigaragara nyine, kandi twanabihereyeho. burya ikintu cy'amategeko cyangwa se cy'ubuyobozi bubereye ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo tuzagere ku bintu byose twifuza. no kuri ubwo bumwe hagomba kuba kigomba kuba ari igihugu kiyobowe neza. tuvuze rero ngo igihugu cy'u Rwanda kiyobowe neza, yaba ari ukurota. ibintu byose rero byose bizajya bikorwa, mwahoze muvuga uko imanza zicibwa iki, n'ibyo rero bijya muri urwo rwego. ntibitangaje ko gutanga ubwenegihugu bigomba guturuka kuri perezida wa repubulika.
ndetse n'izindi nzego zose nk'uko musanzwe mubibona hashize igihe kinini ntabwo inzego zacu zikora neza, ziranditse ko zagakoze ariko bigahagarariraho, ubundi hakora perezida wa repubulika. muri make igihugu cyacu cyabaye akarima k'umukuru w'igihugu, ni akazuki, niko bavuga, ni inzu yaza ahubwo ni iwe, ni ibya se na sekuru. aho rero tukaba ariho twavuga ngo birababaje kandi dukaze umurego kugira ngo buri wese yumve ko ibi bintu bimureba. Nkurikije rero mereye no kuri uwo rero bahaye ubwo bwenegihugu, mu by'ukuri biragaragara yuko ari ibintu bimeze nka arrangement cyangwa se kimenyane, kuko iyo biturutse ku mukuru w'igihugu bari bitegeka, ni uko ubuyobozi bwabo buba bugaragaye. ibyo rero numva ari ikintu gikwiye kuzakosoka, kimwe n'ibindi byose byinshi birebana n'imitegekere ya kiriya gihugu, cyane cyane tugendeye ku mategeko. ubwo nkaba nasoreza aho, mu by'ukuri ni birebire kandi tuzakomeza ntibihagarariye aha. urakoze cyane Bruno. Mu by'ukuri nanjye ndagira ngo mbwire abadukurikiye cyangwa se abakurikiye radiyo iteme yuko ubusanzwe nanjye najyaga nkora za interivasiyo kuri radiyo mbazwa na Jean Paul. uyu munsi rero nanjye namubajije cyangwa se nabajije bagenzi banjye, ubutaha birashoboka ko nanjye nzabazwa cyangwa se nzabasha kuba mu biganiro hamwe na bagenzi banjye, ariko sinarangiza ntavuze yuko bagenzi banjye bagaragaje ko mu by'ukuri ikibazo cy'ubuhunzi kitigeze gikurwaho. Ikibazo cy'ubuhunzi kiracyahari, kuko kugezana n'iyi saha tuvuga abanyarwanda bashobora guhunga, kandi impamvu zabo zikumvikana bitewe nanone uko politiki y'u Rwanda ihagaze n'uko irimo ivugwa mu rwego mpuzamahanga uyu munsi. Ikindi nakongeraho ni uko nabwira yuko ikintu cyo gutaha ukazana abanyarwanda bari hanze bakisanga mu gihugu gutyo, ni ikintu cyagombye gutegurwa kigashyirwaho ibyangombwa byose bishoboka, kuko kugeza uyu munsi abanyarwanda hirya no hino, ndavuga cyane cyane abari muri opozisiyo n'abatari muri opozisiyo, basa naho bari mu kwaha kwa leta y'u Rwanda. iyo bahuye usanga bagifite cya kintu cyo kuba bafite urwikekwe hagati yabo. Icyo kintu rero kugira ngo ubashe kugikuraho, ubashe kugitegura, abanyarwanda babashe kwiyumva, kwibona bose ko ari abantu bamwe, ntikiragera ku rwego rwo kuvaho. Ubu hari ikintu mu by'ukuri kimeze nk'aho abantu batinyana, kandi icyo kintu cyaremwe na leta. Iyo leta rero niyo ifite n'ubushobozi bwo kugira ngo igikureho, kuko ruracyari urugamba rurerure. Ndatekereza ko tuzagenda tubigarukaho. Bakunzi rero baraditeme, ikiganiro cy'uyu munsi kigarukiye ahangaha. Tubashimiye kugikurikira, ndetse turashimira abazanagikurikira. Naho ubutaha Uwiteka bagire neza. Mwari kumwe na Benoit Umuhoza na Aniseti Karege na Jean Paul Turayishimye n'umuvandimwe wacu Bruno. Naho ubutaha, bye bye.
projet